Nzaramba, bimeze bite? Fresh. Nzaramba, kano karimbo urakumvishije? Maze mbaye peace. God have mercy upon us. Fresh. Nta kibazo kabisa. Iyo ndirimbo zo nsanze muri Ubundi ni ukuvuga ngo ubundi ibintu ukuntu ibintu bimeze, ubundi bibaho yuko wakunda umuntu utazi. Ah, none se bibaho gute? Ntabwo bibaho. Ubwo ni ukuvuga ngo nyine ubwo se muba mwahuriye umuntu utazi? Bibaho da. Gute? Mwahuriye nko kuri izo mbuga nyine. None se muba mwamenyanye nyine, iyo mumajije kumenyana mwatangiye kwandikirana muherezanya n'ibitsina? Mbana n'ibiraya. Muba mwamenyanye ibyo niba we ibyo ntabwo ari ibintu biba birenze. Nzarambara ipantaro. Ibitsina ntabwo bipamye, ni ukuvuga ngo ubundi ukuntu nibwo ni uko muri n'abana mwumva ukuntu ibintu biteye. Uhura n'umuntu muri bisi mutaraziranye neza. God mutazi have neza mercy neza upon us. mutaziranye. Ni ukuvuga ngo waba ugiye, waba ufite umuziki, ukamenya utaha nta zina ryawe azi, nawe nta ryiza wabyumvishe. Niba mwahura ku rubuga nkoranyambaga mwahuye. None se reka nkubaze, The Ben ni umuhanzi mukuru twese twemera, ni umuhanzi ukaze. Ni icyamamare. Bose ntumbwire ko aba yaririmbye ibintu nta gihamya bifitiye. Ni ukuvuga ngo ahubwo ni umurigenge, ariko ni ukuvuga ngo ibyo bahemba byabashizemo. Oya. N'imbere y'Imana bimaze wenda tuvuge nk'umwana bari kumwe. Mwese ubu abantu uwo niba ari yera ibyo yabiririmba, kuko we nibwo arimo gusagurika, nibwo akiza muri ibi bintu. Ariko ni ukuvuga ngo Debe ntabwo ibyo birakombye kuririmba ngo aririmbe ngo yabonye umuntu atazi. Ubuse Ngo ubuse abahanzi amagambo yarabashiranye. Ni ukuvuga ngo byararangiye, yarashize. Niyo mpamvu nyine wumva nyine nawe arimo kuvuga ngo nakunze umuntu atazi. Ibyo se bibaho umuntu w'umuhanzi twemera?